Ni inkuru iri kugenda igarukwaho cyane muri iki gitondo cyo kuwa 15 mata 2022. Twavuga ko ari inkuru mbi cyane, inkuru y'incamugongo ku muryango mugari nyarwanda, umuryango w'itangazamakuru, umuryango w'abantu bakunda itangazamakuru, ni ukuvuga bari kurikiranira hafi. Ni inkuru igenda igarukwaho mu bitangazamakuru ndetse no kuri social media muri iki gitondo. Inkuru y'agahinda, ni inkuru y'urupfu rw'umunyamakuru, umunyamakuru wari ukomeye cyane kandi akunzwe mu gitangazamakuru cya hano mu Rwanda gikomeye, igitangazamakuru cya BTN TV. Muri iyi minsi murabizi ari kugenda hagaruka ku nkuru nyinshi z'impfu cyangwa z'urupfu rw'abantu batandukanye kandi mu buryo bwihuse cyangwa se bukurikiranye cyane. Muramwibuka wibabara Kevin, umumama w'i Rwamagana uherutse kwitaba Imana, iyo nkuru twayikozeho cyane murabizi. Muramwibuka umusore ukiri mutoya wigaga muri Inesi witwa Babu wo kumukamira, umusore ngo wagiraga umutima mwiza nawe yitabye Imana akaza no gushingurwa kuri uyu wa kabiri. Muramwibuka umusaza Buhigiro Jacques wakiniye Rayon Sports ari umunyezamu wa mbere ndetse aba n'umuhanzi w'indirimbo zakunzwe hano mu Rwanda, nawe yaje kwitaba Imana ku myaka 78. Byose byabaye nk'ahari muri iki cyumweru kuko byatangiye muri weekend ishize. Kuri ubu ngubu haragaruka ku nkuru y'umugabo witwa Celestin Ntawuyirushamaboko. Niba ukunda ibitangazamakuru cyangwa ukunda inkuru zicukumbuye, wakabaye umuzi yuko yakoreye ibitangazamakuru bitandukanye hano mu Rwanda. Ubu ngubu akaba yakoreraga BTN TV, igitangazamakuru gikorera kuri televiziyo, agakora inkuru zicukumbuye zivuga kuri rubanda. Ubu rero inkuru y'urupfu rwe niyo ikomeje gushengura imitima ya benshi, bavuga bati umugabo kuki agiye kare, kuki yari nk'intwari, hari ibintu byinshi yakoraga, yari afitiye igihugu akamaro mu buryo bwose, akaba yari n'impirimbanyi y'uburinganire cyangwa se uburenganzira bwa muntu yibanda ku bagore. Turaza kubivuga byose, niyo mpamvu tukubwira ngo komeza ubane natwe umenye iby'uru rupfu rw'uyu mugabo ndetse wari umunyamakuru ukomeye unakunzwe, umenye icyamwishe, aho yaguye, kandi uraza gusobanukirwa byinshi kuri uyu mugabo niba utarunamuzi. Ese yazize iki? Uraza kubyumva byose. Dukurikire twe turisha du 250 TV. Uraza gukora subscribes, niba utari wakora subscribe uze gukora like, share na comment kugira ngo usangize abawe ndetse uduhe n'igitekerezo, maze uze kubana natwe usobanukirwe byinshi. Ntawuyirushamaboko Celestin wakoreraga BTN TV yitabye Imana muri iri joro ryo kuwa 14 rishyira 15 mata 2022. Ni ukuvuga ngo inkuru imenyekanye muri iki gitondo. Iyi nkuru y'incamugongo yamenyekanye muri iri joro ubwo byagarukwagaho gusa abantu, kubera ko nyine nijoro abenshi baba baryamye ntibyamenyekana, ariko muri iki gitondo niho ibaye kimomo cyangwa se isakaye, abantu bamwe bavuga ati ntago ari byo, ntago ari byo, ariko mu bitangazamakuru bagenda babibona ndetse no kuri social media abantu bavuga ati kuki agiye, agiye kare, yari umuntu mwiza ukomeye, ariko nyine birangira inkuru ibaye impamo ko Celestin Ntawuyirushamaboko yavuye mu isi y'abazima. Yaguye mu bitaro bya Kibagabaga aho ni mu mujyi wa Kigali, akaba ngo yari amaze iminsi aharwariye. Gusa amakuru dukesha umunyamakuru bakoranaga kuri iki kinyamakuru cyangwa se igitangazamakuru cya BTN TV, yavuze ko yari amaze iminsi arwaye, mu minsi yashize ajya kwivuza muri ibi bitaro ariko aza kumererwa neza, nyuma agaruka mu kazi arakora nk'ibisanzwe. Ejo bundi kuwa 13, ni ukuvuga ngo ubwo ni kuwa gatatu, yakoze n'inkuru ica kuri BTN TV, ni ukuvuga ngo yari yagarutse mu kazi. Gusa ejo kuwa kane, nibwo mu ijoro ry'ejo kuwa kane, ubwo ni ijoro ryo kuwa 13 nyine ubwo yari yakoze inkuru rishyira kuwa 14, nibwo hamenyekanye amakuru muri abo bagenzi be ko yasubiye mu bitaro kandi arembye. Gusa ngo ntabwo biyumvishaga ko ari ibintu bikomeye, yumvaga ko n'ubundi wenda ari buze gukira akagaruka mu kazi, na cyane ko bamufata nk'umusinya cyangwa se umuntu ubafashe cyane ufite inararibonye muri uyu mwuga w'itangazamakuru. Gusa ngo baje gutungurwa no kumva ngo ararembye bihambaye, ndetse no muri iri joro birangira bababwiye ngo yitabye Imana. Ni ibintu byabatunguye bataniyumvishaga, gusa nyine nabo bumva ni ibintu bikomeye bisaba ko bahagera, nyine basanga yamaze kwitaba Imana yavuyemo umwuka, ariko nyine bigaragara ko nabo batari babyiteze, nubwo urupfu rwatunguye abandi ariko nabo bakoranaga birumvikana, bari bazi ubuzima bwe, bazi uko akora, nubwo bari bazi ko amaze iminsi arwaye, ariko ntabwo biyumvishaga ko yahita apfa ako kanya
nk'uburyo byagenze nyine. Uyu mugabo rero urupfu rwana mujyanye akiri mutoya nubwo afite inararibonye mu itangazamakuru, ariko amakuru twaje kumenya nuko yavutse mu 1982. Ni ukuvuga ngo ubwo yari afite imyaka iri gukabakaba 40, yari afite n'umuryango. Gusa nyine imyaka 40 murabizi niyo myaka umuntu aba agiye gukoramo, agiye kwigaragaza, na cyane ko yari afite intumbero nyinshi zitandukanye turagaruka muri iki kiganiro. Akaba ari byo byakomeje gushengura abantu benshi bati Celestin ugiye kare. Celestin tuvuga ko afite inararibonye mu itangazamakuru ubundi yaritangiye muri 2006, urukumva yaramaze imyaka 18 yose mu itangazamakuru. Yakoreye ibinyamakuru bitandukanye hano mu Rwanda, ndetse twavuga ko byamugize n'umustari, na cyane ko yakunzwe cyane uburyo yatondekanyaga amagambo n'ijwi rye abantu bafataga nk'iririmo komedi, kandi akora inkuru zicukumbuye zagiye zifasha abantu. Twavuga ko yakoraga inkuru zivugira rubanda cyangwa se advocacy stories. Ni ukuvuga ngo bituma akundwa, agenda avuga ibintu bitagenda neza, bigatuma abaturage babona serivisi nziza cyangwa se ibyo bakabona uburenganzira bwabo. Tubitse ko uretse ko yarakoze kuri BTN TV cyangwa ariho yanakuraga, yakoze kuri Christian Radio anariho yabereye nk'umustari, aza no gukora kuri Radio and TV One. Aho hose yakoraga inkuru zikomeye kandi zicukumbuye zifasha rubanda, bituma abantu banamukunda cyane. Ikindi cyatumye akundwa uyu mugabo, twagiye tubivuga ko ari umuntu w'abantu cyangwa se abantu baho mu ngeri zose bahombye umuntu ukomeye. Yashinze ikipe muri 2020 ayita Intwari FC, murayizi. Nubwo itarazamuka, iyi kipe yayishinze atari mu buryo bw'inyungu z'amafaranga cyangwa se ku bundi buryo, ahubwo ari uburyo bwo kuvuga ngo ni ugushaka gukora ubukangurambaga, mbese ashinga ikipe ngo imufashe gukora ubukangurambaga. Twababwiye ko yari impirimbanyi y'uburinganire, yashinze iyi kipe ngo imufashe gukora ubukangurambaga mu bijyanye no kurwanya ihohoterwa, cyane cyane irikorerwa abangavu. Ni ukuvuga ngo u Rwanda nyine ruhombye umunyamakuru, ruhomba umuntu ufasha abandi, ruhomba n'impirimbanyi cyangwa se umuntu ukomeye wari ufite akamaro muri ubu buzima bw'u Rwanda cyangwa se bw'Abanyarwanda. Ikindi ni uko ubundi uretse kuba yakoraga uyu mwuga w'itangazamakuru, yavuze ko yanakundaga ibintu byo kwandika, kuko yari yaravuze ko mu busaza bwe igihe yaganiraga n'ikinyamakuru cya hano mu Rwanda cyamubajije icyo azakora mu busaza bwe, aza kuvuga ko azandika igitabo ku buzima bwe nagera mu zabu. Icyo gihe yanavuze ko bamubazaga ibintu akunda, avuga ukuntu akunda ababyeyi, ukuntu bamureze bakamurera amashuri, ukuntu akunda umwuga w'itangazamakuru. Anavuga ukuntu ikintu kimushimisha ari uko ari kumwe n'abandi bishimye bafite amahoro. Ubu rero ni ibintu biri kugenda bibaza abantu benshi, abastari, abanyamakuru bari kugenda batanga ubutumwa bw'ihumure ku muryango we ndetse n'abo bakoranaga. Birumvikana kiba ari igihombo gikomeye. Niyo magambo mbega amagambo ari kugenda agarukwaho n'abo bastari ndetse n'abanyamakuru bagenzi be n'abantu batandukanye, na ihumure bati duhombye umuntu. Ariko mwihangane, muri iyi si niko bimeze. Ni urugendo twese tuba dufite kuzakora, uretse ko wenyine urupfu rumucyuye butije nk'umuntu wari ufite byinshi, wari ufite igihugu akamaro, ndetse twavuga ko yarabereye benshi urugero cyangwa se role model. Ni ukuvuga ngo natwe twihanganishe umuryango wa Celestin Ntawuyirushamaboko, mukomeze kwihangana kandi mukomere. Ni urugendo rwose tuba dufite kuzakora, nubwo buri wese aba afite isaha ye, ariko reka tubakomeze kandi mwumve ko turi kumwe namwe. Twe turisha du 250, kora subscribe, niba utarakora subscribe ukore like, share na comment. Njye ndi Bobo, asravista, mugire umunsi mwiza.